أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، يكوزوني شي من هون دي بكويري ورسع الله سبحانه وتعالى لسبب الله يكو يتاكينو من محمد صلى الله عليه وسلم ومماليكا أكن أيه هون دقزه أما هروني ميكي شايو نبايو مرغونا وسنجران جندو بايو نبايو كوريكي نبزا كوميزا كوي كوريكي را كوجيزا كوموسو ميروكا سبب الله يكو نات كوي سيدوشنا مرابونغا اللهم أمين. هانيو ما يبجو tukomeje amasomo yacu y'ururimi rw'icyarabu mu gitabo al-arabiya bayna yadayk al-wahdatu thaniya igika cya kabiri aricyo bita al-usra cyangwa se umuryango. Muri iki gice turaza kurebera hamwe ibijyanye n'umuryango, amazina y'abagize umuryango, ibijyanye n'imirimo bashobora kuba bakora, hanyuma nanone kandi turi buze kurebera hamwe ibijyanye n'uburyo wakwerekana umuryango wawe n'uburyo wawuvuga. Ibi byose bishira ku byo twabanje. Iyo twavuze ngo ataharu kumenyana ndetse no kuramukanya no gusuhuzanya, hanyuma tukaza tukiga ibijyanye n'umuryango, umuntu aba ari kurushaho kwimenya no kurushaho kumenya uburyo yakwivuga igihe yahuye n'undi muntu, yewe no kurushaho kumenya uburyo yarondora umuryango we. Al-wahdatu thaniya igika cya kabiri, al-hiwaru al-awwal ikiganiro cya mbere muri icyo gika. Byose twagiye tubona ibisobanuro. Aliyu ati assalamu alaikum, hanyuma Ammar aramusubiza ati wa alaikum assalam. Ni kuvuga ngo ikiganiro kiri hagati ya Ali ndetse n'uwo bita Ammar. Arangije aramubwira ngo hadhihi suratu usrati, hadhihi suratu usrati, iyi ni ifoto y'umuryango wanjye. Ijambo suratu bisobanuye ngo ifoto, hanyuma usratu bisobanuye umuryango nk'uko twabibonye. Iriya ya iri kumera twabonye yuko ari ukwiyitirira ikintu. Urugero, uramutse ufite igitabo twavuze kuvuga ngo kitabi igitabo cyanjye, ikaramu kalami ikaramu yanjye. Na hano rero naho aravuze ngo hadhihi iyi twabonye hadhihi mu masomo y'ubushize. Uwashaka kuyubikurikira yareba amasomo y'ubushize. Turavuga ngo hadhihi suratu usrati, iyi ni ifoto y'umuryango wanjye. Nanone ushobora ngo hadha kitabi, iki ni igitabo cyanjye, n'ibindi bigiye bitandukanye. Amara aramubwira ngo masha Allah, masha Allah. Iri ni ijambo abarabu babwirana iyo abonye ku wundi inema. Ni byiza kurivuga iyo ari wowe ubibwiwe cyangwa se ubyivugiye. Urugero, niba ari njye uvuze ngo iyi ni ifoto y'umuryango wanjye kubera ko mfite umuryango munini kandi mwiza, navuga ngo masha Allah. Iri jambo ririmo ubugenge bwinshi kubera ko urimo uravuga ko ariko Allah subhanahu wa ta'ala abishaka, ari nako yabigenye, ari nako yabishizeho. Bivuga ko bigukuramo ukwiyemere na yanema Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye. Hanyuma ukubonyeho inema, ni byiza kavuga ngo barakallahu fika igihe uri umuhungu, barakallahu fiki igihe uri umukobwa, barakallahu fikum igihe muri benshi. Bisobanuye ngo Allah ashiremo umugisha. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo idha ra'a ahadukum min akhihi ma yu'jibuhu, umwe muri mwe nabona kuri mugenzi we ikimutangaje ikimushimishije, falyad'u lahu bil baraka, ajya musabira imigisha. Hanyuma ni byiza kubwira umuntu ngo barakallahu fik kubera ko bivane ishyari kuri nyiri ukubivuga. Mwumve neza ibi bintu. Masha Allah, aramutse ari njye ufite inema nkabivuga, ni nkaho nivanyeho ukumva ko ibi byose ntabibonye kubera njyewe. Allah subhanahu wa ta'ala niwe wabimpaye, ni nawe wampaye kubigeraho. Naam, mfite inzu nziza imeze neza masha Allah, kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala niwe wabishatse kugira ngo mbibone ngakoresha iryo jambo. Rero iri jambo ni ryiza. Hanyuma njyewe ubonye ufite iyo nzu nkavuga ngo barakallahu fik kugira ngo nirinde kuba nagira ishyari n'ibindi bitandukanye. Ibi ngibi ni bigaragaza ibyiza by'ubuyisilamu. Nanone tukagaruka ku byiza by'ururimi, aho rugira amagambo meza cyane. Na twakomeje, hanyuma aramubwira ati man hadha, uyu ninde? Ubwo ni kuri ya foto, ya foto y'umuryango iri imbere yacu. Hanyuma aravuga ngo man hadha, uyu ninde ndi kubona? Aravuga ngo hadha walidi, uyu ni umubyeyi wanjye w'umugabo. Walidun ni umubyeyi w'umugabo. Iriya ya nk'uko twabivuze ni ya ivuga nyirikintu, ni insimburazina isobanuye njyewe ariko ijya ku mpera y'amagambo. Hari insimburazina zijya ku ntangiriro y'amagambo arizo ana, anta nk'uko twagiye tubibona. Hari insimburazina zijya ku mpera, harimo n'iyi ya. Iyo tuvuze ngo walidi, ni wowe ngo umubyeyi wanjye, ntabwo navuga ngo walidu ana, oya, ahubwo mvuga ngo walidi. Fata walid, nateranyaho ana bikabyara
والدي هذا كتابي gutyo aravuga ngo هذا والدي عدنان uyu ni papa wanje ni umubyeyi wanje w'umugabo عدنان bamwita عدنان وهو مهندس akaba ari engineer muhandis iri zina twararibonye ubushize cyangwa se uyu mwuga niyo mpamvu navuze ngo iri somo nanone riraza kuzamo imyuga ni byiza ko tumenya imyuga n'ubushize twarabivuze ko uko tugenda twegera imbere tuzagenda turebera hamwe imyuga nanone uko tugenda twegera imbere tuzagenda turebera hamwe amazina y'abagize umuryango aka kanya hitushira mu mutwe ijambo usra ko bisobanuye umuryango shira mu mutwe ko walidun bisobanuye papa cyangwa se umubyeyi w'umugabo عمار اي تفوغا نغو ومن هذه نهو uyu ninde hari ikintu nani bagiye kuvuga inyuguti man ibaza ku kintu gifite ubwenge cyaba igitsina gabo cyangwa se igitsina gore ntabwo ibaza ku bintu niyo mpamvu hano nivuga ngo man hadha bisobanuye ngo uyu ninde ntabwo bisobanuye ngo iki niki insha Allah bizagenda biza imbere hanyuma ahita abaza ngo waman hadhihi uyu we ninde bisobanuye ko ari igitsina gore hadhihi nkuko twabibonye aravuga ngo hadhihi walidati uyu ni mama wanjye walidatun ni umubyeyi w'umugore hariho yaya ubwo bisane ngo hadhihi walidati uyu ni mama wanjye saida witwa saida wahiya tabibatun akaba ari umuganga cyangwa se umuforomokazi ibingibi twarabibonye uyu mwuga twarawubonye hanyuma ahangaha hari imfunguzo ugomba kumenya ijambo suratun suratun twabonye ko bisobanuye iki twabonye ko bisobanuye ifoto hanyuma usratun twabonye ko bisobanuye umuryango hanyuma akaza walidun twabonye ko bisobanuye papa cyangwa se umubyeyi w'umugabo hanyuma akaza walidatun bisobanuye umubyeyi w'umugore aya magambo yombi ntagasobanuye papa cyangwa mama papa cyangwa mama tuzabibona mu kiganiro cya gatatu insha Allah iyo bavuze walid bisobanuye umubyeyi w'umugabo walidatun bisobanuye umubyeyi w'umugore bivuga ngo umubyeyi ni walid umubyeyi w'umugore ni walidatun hanyuma papa na mama ibyo ngibyo bigasobanuka gutyo ariko imbere niho tuzabona amazina noneho yitirirwa ibyo ngibyo tugenda tubabwira bike tukirinda kuvuga ibitari mu somo kugira ngo isomo umuntu wese arusheho kurifata neza kandi vuba hanyuma hari akanyuguti man man twabonye ko ari akanyuguti kabaza ku muntu yani kugifite ubwenge mu ncamake cyaba igitsina gabo cyangwa igitsina gore ubwo gasobanuye inde hanyuma tuzarebera gasobanuye ngo iki iyo rero gahuye n'ikinyazina nyereka hadha cya hadhi duhita tuvuga ngo uyu turi gutunga urutoki nyine turi kwerekana man hadha uyu ninde man hadhi uyu ninde w'igitsina gore gutyo Amari yakomeza amubwira ngo wa man hadha ngira ngo ya foto murumva ko ni foto iriho umuryango ari gukomeza rera mubaza bari kubona wa man hadha uyu we ninde aramubwira ngo hadha akhi Isa uyu ni umuvandimwe wanje Isa twabonye izina ahu twabonye ko al akh ari umuvandimwe aravuga ngo hadha akhi uyu ni umuvandimwe wanje Isa bamwita Isa wa huwa talibun umurimo we ni uwe ni umunyeshuri wa huwa talibun hanyuma arakomeza avuga ngo Amari ahita amubaza ati ومن هذه uyu we ninde ari gukomeza kumubaza man hadhihi twabonye ko hadhihi ari igitsina gore navuga ngo wa man hadhihi bisane ngo uyu nguyu w'igitsina gore ninde mu ncama hanyuma ali aramubwira ngo hadhihi ukhti uyu ni mushiki wanjye twabonye ukhtun ko bisobanuye mushiki igihe ari umuhungu bivuze aravuga ngo yitwa abla yitwa abla wa hiya muallimatun akaba ari umwarimu kazi ngira ngo muri kugenda mubona ko arimo aravuga umuryango we ndetse akanaduha icyo bakora yamenye ibyo amenya n'ibindi niyo mpamvu tugomba kumenya mihani cyangwa se imikoro y'abantu imirimo y'abantu cyangwa se nanone imyuga yabo bakora kugira ngo tubashe kuyirondora neza cyangwa se bo kubavuga kuko ibyo biri mu bigize umuntu akazi ke ka buri munsi bikorwa akora buri munsi n'ibindi bigiye bitandukanye hanyuma ahita avuga ngo wahadha jaddi n'uyu nguyu uri kureba uyu ubwo arimo aramutunga urutoki jaddi ninde ni sogokuru wanjye yani ubyara papa wanjye wa hadhihi jaddati n'uyu nguyu ni nyogokuru wanjye idhan jaddun ni sogokuru jaddatun ni nyogokuru arakomeza avuga ati amara aravuga ati masha Allah iri jambo twabonye ko ari byiza kurikoresha kwanabuze ibyiza byaryo muri rusange hanyuma iri somo nanone cyangwa se iki gice dusoje hari utundi tugambo tugomba kuvuga hari ahun bisobanuye
umuvandimwe. Aya magambo tugenda dushira nkuko nabivuze ni byiza kuyafata. Hanyuma talibun ni umunyeshuri, muallimatun umwarimu, jaddun ni sogokuru, jaddatun ni nyogokuru. Aya mazina ugomba kuyamenya ukayafata mu mutwe kugira ngo urusheho kumenya iri somo. Ibi ngibi rero tumaze kubonera hamwe akaba ari byo twari twateguye ko twiga uyu munsi mu gika cya kabiri mu somo rya kabiri. Isomo dukuramo rero cyangwa se buri wese agomba kumenya, ugomba kumenya ko umubyeyi w'umugabo bamwita walidun, uw'umugore bakamwita walidatun. Ugomba kumenya ko umuvandimwe bamwita ahun, umuvandimwe bamwita ahun cyangwa musaza w'umuntu, hanyuma mushiki w'umuntu cyangwa se umuvandimwe w'umukobwa bakamwita ukhtun. Ugomba kumenya ko nyogokuru ari jaddatun, hanyuma sogokuru bakamwita jaddun. Nanone tugomba kumenya gukoresha akanyuguti man. Nanone tugomba kumenya imwe mu myuga, muhandisun ni enjeniyeri, mudarrisun mwarimu, muallimun mwarimu. Nanone tugomba kumenya andi magambo atandukanye, tugomba kumenya andi magambo atandukanye ajyanye n'imyuga, yaba yo wowe ubwawe wagiye wishakira kugira ngo ubashe kumenya kuvuga. Nanone twize ya, iyi ya ivuga ikintu cyanjye. Twiga nanone umuryango bawita ngo iki, umuryango bawita ngo iki, ugomba guhita umenya ko bawita usra, ugomba guhita umenya ko bawita usra, naho ifoto bakayita sura, n'ibindi bigiye bitandukanye. Saba Allah ko yaduha kubisobanukirwa no kubishyira mu bikorwa. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.